ndashima Imana impagaritse hano. I thank God who has brought me here front. Usanzwe sinkunda guhagarara imbere y'abantu. Usually I'm not familiar to stand before people, Ariko Imana yanyemereye kuhagarara. but today God allows that I do. Nkuko babivuze nitwa NDUWAYEZU Jean Bosco ku batanzi. As MC introduced me, my name is Jean Bosco NDUWAYEZU. Hari gucaho iminsi nakiriye agakiza. So it has been some days since I received the salvation. Reka dusome muri Tito ibice bitatu umurongo wa 4. We can read in Titus chapter 3 verse 4. Umurongo wa 4 n'uwa 5. Verse 4 and verse 5. Haragira hati: nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa ariko kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no guhindurwa bashya mu mwuka wera. But after that the kindness and the love of God our Savior toward man appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us by the washing of regeneration and the renewing of the Holy Ghost. Nakira agakiza habanje kuboneka urubanza mu mutima wanjye. So before I received the salvation, there was a judgment arose in my heart. Nubwo nari umukristo usenga kandi nkakora ibyo nari narigishijwe byose, ariko urubanza rw'icyaha rwarahagurutse mu mutima wanjye mfite imyaka 20 numva ndiho kurimbuka. So I was a Christian and accomplishing what I was taught, but once the judgment arose in my heart and I felt that I'm heading to the hellfire. Urwo rubanza rwahagurukaga, Imana yanyemereye gusoma Bibiliya, naje guhura n'umurongo umwe wo muri Yeremiya ibice 13. So when I received this judgment, I was pushed to read the Bible and I came across one verse in the book of Jeremiah. Avuga ati ntimwabasha gukora ibyiza kandi mwaramenyereye gukora ibibi. And this verse says you can't be able to do good as you are accustomed to do evil things. Uwo murongo nawe utuje mu mutima rero, ariko nta kindi nari nkuziho. So but I kept this verse in my heart, but I had no any extra meaning. Natangiye kwibaza ku byiza nigishijwe ndetse n'ibyo numva. So I started thinking of the good things I was taught. Kugeza ubwo nahuye n'umubwirizabutumwa ambwiriza ubutumwa bwiza. And until I met the true preacher of the gospel and he preached me. Mbere yaho nubwo nasengaga, ari urubanza rw'icyaha rwari ruri mu mutima wanjye, ntago rwari rwarigeze rushira. So before, even if I used to pray, the judgment of God did not disappear in my heart. Ubwo nahuraga n'umukozi w'Imana rero akambwiriza ubutumwa bwiza, nibwo nabashije gutahura ko ibyaha byanjye byose byogejwe n'amaraso ya Yesu ntaranavuka. But the day I met the preacher, he preached to me how Jesus washed away with his blood even before I was born in this earth. Ubwo natahuraga ko ibyaha byanjye byogejwe ntaranavuka, ni nabwo natahuye ko nabaye umunyabyaha ntaranavuka. So and the day I realized that my sin is washed before my birth, the same day I realized that I even became a sinner before I appear on this world. Urubanza niciraga n'urubanza Imana incira byari bitandukanye. And then the judgment of mine and the judgment of God were totally different. Iyo nirebaga nakoze nabi niho nanzuraga ko ndi umunyabyaha. I could judge that I'm a sinner when I see the sins appears. Nakora neza nabwo umutima ukishyira hejuru. And then when I do good, my heart exalted. Ubwo rero
ijambo ryinjiraga mu mutima wanjye yuko ibyaha byanjye byose byogejwe, nashimye Imana cyane. But since I believed or I received the word in my heart that my sins were already washed, I had much thankfulness to God. Imana rero yampuje n'itorero, And later God connected me with the church. ibyaha byanjye bimaze kwezwa, And after my sins were washed, ubuntu bwayo nibwo bumbesheje mu itorero. I'm leaving the church by the grace of Him only. Ndashima Imana ku bw'abagaragu b'Imana, So I thank God for His servants, ndashima Imana kuri ku bwa bene data, and I thank God for you, brethren. binyuze muri bo niho mbasha gutahura ko Imana iri kumwe nanjye. So, and through all of you, I can discover that God is on my side. Kuba mu itorero ni iby'agaciro. So, and it's a very precious thing to live in the church. Nkimara kwakira agakiza mu itorero ntabwo nakunze kujya mpaza. So, after I received the salvation, I was not regular in the church. Ariko haciyeho nk'umuntu wakira agakiza nahoraga numva nanone umutima wanjye uri mu busa. But as a born again Christian, I used to feel some emptiness in my heart. Binyuze mu buntu bw'Imana nongeye kwisanga ndi kumwe na bene data. So, and by the grace of God, I saw myself coming back to join the fellow brethren. Ejo hashize rero twagize amasengesho y'abagabo. Yesterday we had a special prayer meeting as married brothers. Ubwo numvaga ubuhamya bw'abagaragu b'Imana. And when I heard the testimonies of the servants of God, n'ubwa bene data, as well as fellow brethren, umutima wanjye waranezerewe cyane. so my heart felt joy so much. Imana iri kumwe natwe kandi iri kudukorera. And God is on our side and is always working for us. Imana iduhane umugisha. So may God bless you. Thank you so much.